Yesu ashimwe. Twongeye rero kongera kwigana nk'ibisanzwe nka miniyu. Tugiye kwiga rero ku ijambo ry'Imana dusanga muri Matayo umutwe wa mbere kugeza ku murongo wa 17 havuga ku masekuru ya Yesu Kristo. Hari abantu rero benshi bayitiranya bakabyitiranya n'ibindi bitari bya nyabyo kandi ibyanditswe bihari. Umutwe uragira uti ibisekuru bya Yesu. Dore uko ibisekuru bya Yesu Kristo ukomoka kuri Dawidi no kuri Aburahamu bikurikirana. Aburahamu yabyaye Izaki abyara Yakobo abyara Yuda n'abavandimwe be. Yuda abyara Peresi na Zera ababyaranye na Tamari. Turamuzi tuyumva cyane. Peresi abyara Hisironi abyara Aramu abyara Salumoni abyara Bowazi amubyaranye na Rahabu. Bowazi abyara Obedi amubyaranye na Ruta. Obedi abyara Yese abyara umwami Dawudi. Dawidi yabyaye Salumoni amubyaranye na muka Uriya. Salumoni abyara Bowazi abyara Abiya abyara Asa abyara Yozafati abyara Yoramu abyara Aziya abyara Yotamu abyara Ahazi abyara Hezekiya abyara Manase abyara Amoni abyara Yosiya abyara Yekoniya n'abavandimwe be. Babayeho igihe Abayuda bajyanywagaho iminyago i Babuloni. Icyo nicyo gihe babereyeho. Nyuma yaho bajyaniwe i Babuloni, Yekoniya yabyaye Salatiyeli abyara Zerubabeli abyara Abiyudi abyara Eliyakimu abyara Azori abyara Sadoki abyara Akimu abyara Elihudi abyara Eliyazari abyara Matani abyara Yakobo abyara Yozefu umugabo wa Mariya ari we nyina wa Yezu witwa Kristo. Kuva kuri Aburahamu kugeza kuri Dawidi hari ibisekuru 14. Kuva kuri Dawidi kugeza bajyanywe iminyago bajyanywe i Babuloni nabyo ni ibisekuru 14. No kuva bajyanywe i Babuloni kugeza kuri Kristo ni ibisekuru 14. Ibisekuru rero bidufasha kumenya amateka n'aho Yesu aturuka n'inkomoko ye. Bino byanditse mu Isezerano Rishya, Matayo umutwe wa mbere kugera ku murongo wa 17.
aho niho wasanga inkuru ya Yesu Kristo uko igaragara, inkomoko ye mu bantu bakunze gukurikirana ibisekuru. Murakoze, mugire ibihe byiza. Mwakora subscribe rero mugasharinga mubishaka kugira ngo musangize iyi nkuru abandi batayizi, bayisomerwa uko itari, bakabibasobanura uko bitari. Ubutaha tuzahura dusobanure byinshi kandi twige byinshi kuri iyi nkuru. Mugire ibihe byiza. Yesu ashimwe.